Kuki wagiye papa? Remezo wagiye kuko? Yewe mama, ubaye iki? Mama, ubaye iki? Mama, wacecetse. Mama, waretse kurira. Kwiyakira byaranze. Mama, wambabariye ko ukareka kurira nanjye utangize. Ni ukuri mwana wanjye, nanjye ntabwo ari njye mbashaka. Mama, wambabariye ko kugaceceka. Mama, mbabara nanjye utangize. Mama, mbabara uceceke, mbabara mama. Mama, wacecetse. Mama, mbabara nzajya ku ishuri ariko ceceka. Mama, ceceka. Mama, ceceka, ndakwinginze, mama, ceceka. Mwana wanjye, iso yari umugabo. Mwana wanjye, iyo mbyibutse kubyakira biranga pe, biranga mu kuri. Mama, jya ubyakira ubyihangane. Sinzi ko nzabasha kuba muri ubu buzima. Umugabo ufite Remesha yari intwari. Remesha yaratabarutse, kumwikuramo n'ubu byarananiye pe. Mama, nzakora uko nshoboye kose, nzakura muri ubu buzima nshyizeho umwete. Mwana wanjye, ndabyumva pe, gusa icyo nshima Imana ni uko yakunsigiye byibura kuba naramubuze, nkabura umugabo w'intwari nka Remesha. Uyu munsi wa none byibura ndagufite, niwe mwana mfite, byibura ibyo bibasha kunkomeza. None rero mwana wanjye, dore ubuzima turimo, dore niwe mfite, dore niwe se yansigiye. Ise yari umugabo w'intangarugero pe, w'intwari. Ndagusabye mwana wanjye, uzamwite, uzuzuze ikivi ise atabasha kucyuzuza, uzamure hose. Mama, ibyo byose nzabikora, ntabwo nzagutera. Mwana wanjye, dore isi turimo uyu munsi uko imeze. Hari ibishuko hanze aha ngaha, hari byinshi bigutegereje hanze aha ngaha. Isi irakureba, isi iguhanze amaso. Ndagusaba ntuzabone isoni nk'umubyeyi. Mama, ntabwo nzabikora. Ndagusabye ntuzabone isoni nk'umubyeyi. Mama, ndagusezeranye. Ngo bavuge ngo ubu kuri uriya mukobwa yarezwe na nyina gusa. Nanjye nzakora ibishoboka mbe aho iso atari, nzaba mu mwanya we. Yego mama, ndabyumva, nanjye sinzaguterwa, nzakora uko Uzige nshoboye. neza, dore amashuri agiye gufungura. Uzige neza ushyizeho umwete, uzakomeze gutsinda nk'uko ubikora, ntuzigere unoza isomo na rimwe. Kandi nizeye ko uzabikora. Uzirinde ibigare byo ku ishuri, uzirinde Mana, uzambarire pe. Mama, nzabikora, ntabwo nzagutenguha. Saba rero, ngaho reka nkomeze nzinge imyenda, nawe ukomeze ibyo wari urimo. Hey mama, tujya ku ishuri agafashe ka cyahise. Oya, ntabwo wajya ku ishuri ntacyo ufashe. Gira vuba vuba. Reka nkuzanire icyayi. Akira mwana wanjye, akwizera uzabona ubuhanga. Kamureke. Damu, umeze bite? Ejo, Eh? ejo papa. Mushiki wawe ari hehe? Mushiki wanjye ntukamumbaze, ubwo ari mu by'abakobwa. Mu by'abakobwa? Yego papa. Ndaza kubyigaho umenye ibyo ari byo sha. Urubyiruko rwo muri iyi minsi, sinzi, abana bacu muratunaniye. Ndaza kubyigaho mbimenye, ndaza kubyigaho. Mama wawe ari hehe? Uyu nguyu arimo aratunganya mu kabati. Mama Shabera, waramutse? Waramutse. Meze bite? Ko mbona musaza wa Shabera amaze kwitegura, we ko atarajya ku ishuri? Ese wagiye uva amazi? Wese umwana wawe. Ngo ni umwana wanjye? Ni umwana wawe nyine. Akabwo muri iyi minsi barananiye. Ndetse wowe ntumufiteho uburenganzira. Genda nawe umurebe mu cyumba n'ihari. Nihari, ari mu cyumba. N'ihari, genda. Mbese wabyutse ukora iki? Njyewe mbarabyutse nkora imirimo yo mu rugo, ntunganya ibyo mu kabati. Wese uba waryamye aho gukora iki? Reka mubwiye rero, nzongera gusanga uriya mwana utamutunganyije. Reka, akiri umwana, aracyari mutoya, ugomba kumwitaho. Uri umugabo, ntabwo umugore. Mba nagiye kubahahira, mba ngira ngo mubeho neza, urumva? Nanjye mba nakoze mu rugo. Urumva mubwira? Mva mubwire, buri munsi ajya ajyana musaza we ku ishuri. Uzongeye gusanga ariwe uri hano wenyine utagiye kumureba, uramenye ko akiri umwana. Uzajye uza umubyutse nawe urise. Umva yo, bwa mbere n'ubwa nyuma, kanjye kumureba mubaze impamvu akiryamye mu masaha. Genda umurebe. Kanjye kumureba. Nagenda sise. Ntabwo byumvikana. We Shabera, aya masaha ukiryamye, musaza wawe amaze kwitegura, nawe uracyaryamye we, dore. Papa, bwakeye. Abakobwa muri iyi minsi namurananiye. Rwose. Rwose. Papa, ntabwo nari nzi ko twafunguye ubuse. Rwose nawe dufunguye vuba, ntabwo nari namenyera. Umuntu washyizeho kwiga nawe aranyanga. Abakobwa muri iyi minsi, mana, urananiye. Umusaza wamaze kwitegura agiye ku ishuri, ariko ndaje mbane na mama wawe. Byose niwe wabiteye. Mama wawe utamenya ngo amasaha yo kujya ku ishuri ageze ngo aze gukangure. Ndaje turabonana, kandi ngiye kumuraba turabonana. Papa nagaruka. Sawa bro, ako kuba utambyukiye. Ariko wowe wakerewe. Reka man, banza nk'igikoma. Banguka, jyewe nakerewe. Man, ndinda. Nzagwa rero byo kuza mu cyayi igihe waza nanyweye icyayi. Wowe waryamye. My friend! Mufitiye story, baby wanjye. Mufitiye story. Ariko ntiwandusha kuba mfite story. Mufitiye story. Reka du. Oya, ega mara. Ikiruhuko gute se ngo vacances? Vacances yagenze neza. Wese yagenze ute? Nanjye ntabwo yanjyana cyane. Ese wasanga utaranatembereye? Ndetse utembera amazi. Wabujijwe n'iki koko gutembera? Uzabyeyi bahari, uzi induru bagira. Ariko umubyeyi akubuza ate gutembera? Ni amakuru ufite, man, umva, umubyeyi wacu. Sinzi. Ako ni umumama we nta kibazo. Kibi ni umupapa, man. We yigize ishyano ngaho intambara zareka nyatongana. Yesu, ariko wana naviye uramutoka ukagenda, nanjye wumva namucitse nkagenda. Shama, umva, sinigeze nanasohoka none ikitanga. Nobitera wanjye ntabwo. Ni byiza, Rita. Bitageni, ni byiza. Amakuru yanyu? Amakuru ni Sha se meza. ibiruhuko byagenze bite? Sha mana yanjye, sawa nyine, reka maze njye kwiga, turaza Ari kubona. wigenda wige. Ndebera nka Kariya. kariya. Buriya kagiye mu masomo. Kandi niko kirwe Bitabo. Man, kandi niko kirwe kaduteza abantu. Ubu kagiye kugenda kajya mu makaye badusanga twicikiye, bagira bate? Usange ni ibibazo bindi. Wahora n'ikizi, umva ngo birirwa bambaza ngo nzabe nkako, njye nkibaza ikintu bagaca mu rugo. Ariko uba nkako gute? Ubundi kazanye kubera iki? Ngira nta n'ubwo yanangerera mu rugo, nanamwirukankana ahubwo akanabibona. Nanjye nta babyeyi bahita, ntabwo nakabaye njye iwabo. Ujya wose wowe ushingiye ku ki? Kakwigisha se? Nanjye ko ibyo tubyihorere gusa. Ese ubundi Wibwira story z'ibiruhuko nyuma turategereza. Shange vacances yageze neza, aho yagiye vacances yageze gute? Sinakubwiye se ko byancanze iyi vacances? Basi se barasohotse? Wapi, mwana. Ariko ibaze ko vacances yanjye itanasohotse. Umva, habe naho turigeze. Nose ubwo byatewe n'iki kugira ngo Sinakubwiye ko ari ababyeyi se? Umubyeyi akakubuza gusohoka? Sha, bireke. Wumva Gusa ubundi nanjye njye nashiraza tugasohokana, nkarya inyama, akabenzi, wasanga akabenzi ubundi urakazi? Sha, w'indenganya, kabenzi sinzi ari ibiki. No ku mazi se urahazi? Mbibona muri filimi gusa. Yesu waranga, ubu terwa n'iki kutabimenya? Ubundi ukuntu Ni ubigenza bwa bujiji, ni ubundi ukuntu ubigenza, niyo nyogukanira ucunga saa sita cyangwa saa sita baba baryamye, urumva ukurira gake. None ubundi upanga n'umukozi iwanyu, ukurira gake, ukura ukarenga, ukabwira umukozi nyine, ukabimwigisha ati ngiye ahangaha. Wowe ukamubwira deal ukuntu zimeze, ubundi wowe ugacika ukagenda. Fasha. Ewa, Ni wowe, ni wowe, ni wowe. igipangu ukagisimbuka. Ni njye uzi ko mfite umupampi twizana tukajya n'igihe no muri class ntabwo. Twigendere. Tumaze iminsi twariruhukiye. Nari naniwe. Umuntu aba yiruhiye. Nga vipi? Wewe Shapela. Salama alaikum. Sasa mama chelewa mazi. Samani, wowe ubwo kuzinduka biterwa n'iki? Amane reka mba numva ngiye mba numva twakwiyorera hano mbareba. Iyo umuntu azindutse aba aribwo bwa mbere aje kwiga, nawe aribwo bwa mbere umuje, si bwo bwa mbere Ari bwo bwa mbere. Wari uri yari yatwitse yimubizira. Abantu bimwe baba bari mu ki? Cyasimbizi kwiga si uguhuza ureba baba bari mu masomo. Abana bakunda kwigagira mu masomo. Abagabo nibo baduteza abajyama bawe. Bariya bari imbere reba bariya hirya mu nguni na Baduteza abantu mu mwanya. Nibo baduteza abajyama dore abagabo mama. Reba biriya bijama biba biri seriye mu makayi biri kwiga. Sha, wagira ngo ntabwo kwiga ari uguhozaho mani. Mumbwirire uwo mujama arebe hano. Umva sister, mbwirire uwo mujama. Abanjye harahiga. Umva se jama. Bimeze bite? Wavuye mu rugo wateguye se? Sha gusa wowe mba nateguye ariko si cyane nawe gusa uko wakwiga kose ntabwo uzandusha mani. Kwiga ntabwo ari uguhozaho, ese wahora mu ikayi ugatsinda. Sha ntabwo byakubuza gufunika ishuri Ese uko abantu wakwiga. mubona ubundi abyumva, mubona abyumva. Kajya ujya ufata ikiruhuko. Ese utabyumva ntabwo Ceceka, ndabizi ko ikiguhangayikishije ari ukwiga. Mbabara basi nsiga, ndakwinginze ceceka. Mama ntabwo nzakubera umukobwa mubi. Mama nzabaho papa atari. Mama mfasha ndakwinginze. Mama wacecetse. Mama ceceka na mama mbabara uceceke nanjye natarira. Mama wacecetse. Mama papa ari ntari kumfasha. Papa mama ndakwinginze. Reka mbanze n'aka penalty. Sister bimeze bite? Wanisha ku gapenisi. Kiba kiri aho. Wowe shefu. Amajwi ikazi ntabwo. Abakobwa bazamuha amajwi mumanike. Aba babebi baranzi mani, njye nzabona amajwi ntabwo ndi nkawe ngo uba wiyibera mu masomo. Ababebi bazamuha amajwi mumanike. Umva turahari ntabwo twayoberwa n'abantu bitonda. Usanga abajya tuyobera ngo tutazajya twisanzura. We ntabwo uzanyobora, we ntabwo uzanyobora wanjye. Tuzayo. Njye ndarenze mani, kubera ntabayobora neza. Njye headmaster aranyemera. Sawa master. Se sha kuriya mwana murimo musakuza, kuki musakuza? Ibyabazanye nimubizi. Bamwe muri mwebwe ndabona bariga, none bana umwana ariga, bandi mugasakuza. Ibintu byo gusakuza nari nzi ngo mwarabyibagiwe mu gihembwe cyashize. Turi kwiga. Mwa muri kwiga? Tuba turi gusubiramo. Oya. Buriya rero mba mbona ibintu byo kwiga ntabwo mukishyiraho umutima cyane. Nawe mu gihembwe cyashize. Ese ibintu byo kuzana amashati mutatereje, kuki utatereje? Mu ntara kujya kubera gutereza, mujye mutereza mu mashati yanyu. Tugomba twigize nini? Cyo mutereza mu mashati yanyu. Dore nk'uyu nta uniform wambaye. Niko, bite sha gusa? Kuki utambaye uniform? Uhaguruka, haguruka agenda imfura nabi. Ndaza kubirukana murajya mureba urugero. Mwagakwiye mwiga, bamwe muri abakandida ejo bundi murakora ikizami. Mwakwiye gukora etide mu gihe muba mutegereje mwarimu ko araza kubasubiriramo abigisha. Ibikoro by'uko biba bimeze, mwigize uturara, murabona muzatsinda ikizami ejo bundi. Muri abakandida mwakabaye mwiga, none reba ibyo muba murimo mukora. Ndaza kubaha urugero, reba nka kariya mupfukamishije hariya, ndakiruka, murabyumva? Umukobwa ndaza kubitaho, muranyumva? Ndabitaho. Urabona bamwe bararambura amakayi bakiga, abandi barajijisha. Urabona nk'uyu mwana ko areba mu ikayi ukabona hari ibyo areba, ariko abandi murarambura byo kumeza gusa ngo murweze masite. Wowe ndaza kugukosora, urabyumva? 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 Kuki mutavuga sha? Ndaza kugutuma umubyeyi. To, we, Shayi, se, ariko se sha Shayi, urabona ko kugatinyuka ndi hano muri karase, nagutanze muri karase, twatwaye no maso, uranyura kuri maso ntasoni. Mwubaha. Shayi, icyo kintu ntabwo ari cyiza. Master, ahubwo ntuzajya umbona wishima Imana. Ibyo gukererwa reka tugende. Imana kwiga ni inyungu zanjye. Shayi, irimo rirarimbanyije. Mugabanya amagambo, mukeneye kwiga mu matsinda. Ni abakandida, mukeneye kwiga. Ubu noneho ntabwo ari bya byo gufata bya bindi mu burezi kuri bose mwitwaza. Murumva? Ndagufatira mu ikosa, ndagucyura, nzanye mu bya bindi mwitwaje uburezi kuri bose, ngo ndazana 9 nzaza nige. Abana bamwe barakurikira baratsinda. Nk'urugero mugenzi wanyu mujya mubona amanota azana, aritonda yicara mu ishuri akiga, ariko mwe mwicara mugaheza mukakisha mugakura mu makayi. Munyumve muriga muvuyemo hano, munyumve mujye mwumve. Murumva? Master, akabazo. Akabazo ki? Akabazo. Akabazo ki? Akabazo twebwe turiga ntabwo bijyamo, kandi niyo twigiye mu rugo ntabwo bijyamo. Ariko kuki mwiga ibyo mwirwa mutekereza ibindi? Uriga ntabwo bijyamo. Mbese kwiga ntabwo ari kurambura shaka gutya. Kurambura gutya. Hoya. Master, ikibazo twebwe. Ndaza kubahagurukira. Mwabonye ko ibintu nabibona. Ababyeyi baba batubwira ngo ntabwo ugomba kwiga, ni ukwicara hamwe ahantu hakonje hatuje, mukiga imisatsi mukayogosha. Murumva? Imisatsi mukayogosha. Ugomba kwiga. Ndabakurikirana, ntabwo nshaka ko ikigo cyanjye muragisebya mu minsi iri imbere mukazana amavuta makeya. Ntabwo kugerageza. Ubu watangiye ngo gutereza ngo wajya mu rugendo. Mu ndara kurya, uyikwata murya. Oya, mugerageze mwige. Kwiga no kugira ikinyabupfura. Murumva? Mwige kandi muzatsinda. Mushyiramo imbaraga. Bana bagenzi banyu bariga, mujye mubegera nk'uriya mwegera basobanuriye n'umuhanga. Mwegere uyu mwana basobanuriye. Muranyumva? Ngaho ugenda ujye kwicara. Ariko mujye mubikosora ikindi gihe. Muranyumva? Mujye mubikosora. Nzagaruka ubutaha nsanga mwubahirije ibyo manye n'abigishije byose. Muranyumva? Agenda mu kape. Bye musaza. Musaza. Bye. Musaza. Bye. Bosa bangarika mubwire izunguka. Tukakwenda. Salamu musa. Cyaba mbona hirya niyo. Master, amafaranga atayo wagira. Nta kantu waba wibitseho mana. Icyaka kimeze nabi none iyo ari mu cyanda. Umuntu ahora yakirwa buri kanya. Ubona se. Ndashaka ko turi gutonda ikigo kuko icyaka cy'icyanda kimeze nabi tu. Sibyo? Kimeze nabi kabisa nanjye cyangize. Ni wowe mbona niyo mpamvu mba mpise mushitura ngo tuganire nyine. Tubone niba ari intwaro wibitseho ubucupa aho ngaho nyine icyaka kiba kimeze nabi. Umuhogo wahiye. Sibyo? Urabyumva ute se? Ahubwo mbaza ngo intego mfite ni iyi. Intego se ufite ni iyihe wowe mwana? Ahubwo se wowe ifite ni iyi? Intego mfite uyu mwaka ni ukutazabura inzoga ewana, ugatangira diswindi ugasoza diswindi. Bitangaje. Biratangaje mwana. Ngaho nyumve. Ubwo se ibyifuzo waba ufite ni ibihe? Noneho ibyifuzo mfite ni uko tugize umwana wo muri iki kigo bakazanamo abakobwa beza. Nibyo byifuzo byanjye mwana mba mfite buri gihe, beza cyane. Uzi ko aribwo bisa nemera yuko uri umwuzukuru wa Satani? Ubwo wowe noneho uri imfura ya Satani. Tuvuge ko udakoresha ibiyobyabwenge se, tuvuge ko utanywa inzoga, tuvuge ko udakunda abakobwa se. Hapa hari aha ngaha yicuza amafaranga baragutangaho, ahubwo reka ibyo tubireke. Sibyo? Reka dutubure ikigo tugende dufate akawe. Kwa Kevin. Noneho ngo yarangiye. Yarangiye. Aranadukopa. Tumaze kuba abakiriya be rwose. Reka tujye kwirirwa dutinda. Tugeze mwana, icyaka kirahari twagiye. Icyo nizera. Reba ikigo tugitobore kabisa. Kwiyakira byaranze. Mama mbabariye ko ukareka kurira nanjye utangize. Ni ukuri mwana wanjye nanjye ntabwo ari njye mbashaka. Mama. Naho Edi we agoranye nk'ahatereza. Ariko turi kumwe mwana. Turi kumwe mwana, reka twitabe. Bitameze gute se? Sha nawe amasomo baba bayize. Sha none se njye mwana wanjye usobanurira abakobwa byananiye. None se umusobanuro wagira ngo mba nakubonye. Erega buriya wowe wafasha nk'umuntu wanjye, erega ikintu wanyigishije buriya ntabwo upfa kukibagira uko byagenda kose. Ushaka amataguranwa itabi iyo washaka kwiga ntabwo wakabaye wagiye mu kibazo wasigaye mu mashuri. Sha gusa wowe mbona ubigerageza pe, banza uba wasomye cyane. Erega kwiga ni ibya mbere, naho kwiga gukina ntabwo ari ibintu byiza cyane. Gusa nyine bibaye byiza wajya ufasha pe, njye sigaye njya kwiga mani nkabona byarananiye sinzi impamvu. Kasobanurira pe. Gusa nyine bakageza nawe ibya pe nanjye nkarebaho kuko ntabwo uno munsi nize navuye mu rugo nta kintu mfashe. Rero ikibazo kurusha amasaha ageze yo gutaha. Nari nta kintu nabifashe nk'ibyo gutaha, ubwo rero reka ngende nzamusobanurira ejo. Oya mwana, uretse kugenda byibura unasobanure ko utu tuntu wari uri kwigaho nanjye ndebe ko ari akantu. Ntabwo byashoboka reka. Ntabwo byashoboka amasaha ageze. Erega buriya kuba watsinda amasomo wenyine nta kintu byakumarira. Reka ntuzajya ushaka kumusobanurira ibyo usanga mu ishuri kuri kugenda. Sha bibaye byiza. Kuko ntabwo nabona umwanya wo kugushakisha. Sha bibaye byiza wamfasha pe, kuko ikintu nasobanuriye nawe ntabwo njya mpfa kukibagirwa. Sawa reka ngende ejo uzaze umbere nzagusobanurira. Sha gusa nyine bibaye byiza wandemera nanjye nkagira ikintu ngeraho. Amasaha yageze ahubwo reka ngende. Nanjye nkagira urwego ngeraho nkageraho mva nawe ngera. Ahubwo reka. Umva ihangane sawa. Turuka. Uburyo tugiye gutorokamo rero sinzi. Urabizi? Hagarara aha ngaha. Noneho mukandagireho nawe uhite usimbuka tugende. Tujye kwa Kevin. Tansurika. Ba. Haguruka mani masi atagusanga aha ngaha. Gira vuba twagiye. Iyo. Ubundi mwe murimwe ubu muracyatinya cya kigo cya Rama. Noneho mwabanu. Mwe mujye muza duhera akantu ko kwinywera mwana. Kaka ujye uhora urangura, ujye uhora urangura. Turahari twinshi turadepye. Ahubwo uzana nako. Ubuzima ni ubu. Ariko reka mbabwire, ubundi uko nguko nibyo biga. Ubundi mwebwe ibintu byo kureba uko ngana, uracyajya mu ishuri ukigora ugafata. Byose urabifatanya. Ibyo ni ububw'amani. Icyanda kiba kimeze nabi, umuntu afite icyaka ariko cyakize. Ngaho ndebera. Ibyo ni ububw'amani. Bosa, ntabwo wari watangiye kureba 8 se nawe? 8 atangiye aka kanya. Ariko uwo mugabo w'iwanyu shawe, munsi yabaguyeho. Umva se warunu, ibi babyita kurya ihene uziritse inda. We komeza. Ubuzima n'ubu narakubwiye, ntagize wabona n'ibi. Ba. Yonatani. Ariko icyo twasezeranye. Bakandi ubuzima ni ubugura. Bakandi zana kandi, zana kandi. Noneho nazane n'icyuma cyangwa uve. Zana icyuma, zana icyuma sa. Zana kandi. Sikoropizi umuntu yayizanye hano. Nazane, nazane. Zana, zana, zana. Sha, mwinywere n'ubundi gupfundura iki. Vangira musaza. Abibonye. Vangira. Ntabwo ntakivanga. Cyo. Waba ucyangije. Babaye umusaruro mwiza. Mvangira njyewe nshaka kwivanga. Uzi ko uburyo. Oya rata niko banywa mwana, niko banywa. Rata ibyo nibwo banywa. Nagukubye inzoga njye ntabwo na. Inzoga njye ntabwo na. Sinagukubye. Sukiramo nanjye. Nta kibazo ariko. Twara ko ngako. Nta kibazo. Twara. Aya naka karagira. Arakubwira. Arakubwira ko ubuzima ari ubu. Noneho nubwo aka kabari n'abana gafite. Ariko nzakujyana aho twongera. Arakora ikofi. Ikofi. Ahubwo bagatangiza. Agatangiza akaririmbo k'ikofi. Oya nta kibazo, ese umukira ni umwana.